turabasuhuje inshuti bakunzi bacu muduteze yombi aho muri mu bice bitandukanye turabasuhuje tubifuriza kugubwa neza tubifuriza guhirwa mu byo mukora bitandukanye bya buri munsi tubasuhuje tubazaniye amakuru agezweho amakuru tugiye guhera ku mirwano karabutaka imirwano rukokoma imirwano ikomeye cyane yongeye kubica biracika abarwanyi b'umutwe wa M23 bongeye kugabwaho ibitero bikomeye cyane n'ihuriro ry'ingabo za leta y'Kinshasa n'imirwano ikomeye cyane yibasiye imisozi igera kuri 6 by'umwihariko umusozi wa Bunkuba umusozi wa Busumba ni muri teritwari ya Rucuru muri grupama ya Bwito hongeye kuvugwa kurasana gukomeye cyane hongeye kuvugwa guturika kw'imbunda zidasanzwe aya makuru yose ndaje ndayakubwira ni nako kandi ndibuze kugaruka ku bintu bikomeye cyane uwitwa Minisitiri Constantin Mutamba agahuru ke kamaze gukongoka agahuru ke kamaze gushya ese niki kibaye kuri Constantin Mutamba ndaza kugaruka ku ntambara ikomeye cyane intambara irimo irabica biracika hagati ya Irani ndetse na Israeli amataje arimo aratwikwa inzu zirimo zirasaduka imiriro yamaze kuba imiriro ibisasu bikomeje guterwa ese niki kirimo gutera iyi ntambara ndakubwira byinshi ku makuru akomeje kugarukwa ku hagati ya Irani ndetse na Israeli ndaza kugaruka ku biganiro by'ibanga bikomeje kuba hagati y'u Rwanda na RDC umuhuza mu bikorwa cyangwa se umuhuza mu bibazo by'u Rwanda na RDC yamaze gutangaza byinshi atangariza ibinyamakuru birimo France 24 ese niki yaba yatangaje ndakubwira amakuru yose amaze kujya ahagaragara ibyo Perezida Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yamaze gutangaza ku Rwanda ndakubwira ibyo yatangaje kuri Kongo ndakubwira ibyo yagarutseho kuri Afurika yose muri rusange ndakubwira ibyo yagarutseho kuri iyi ntambara irimo iravugisha isi yose hagati ya Irani ndetse na Israeli ese mwaba muzi ibyabaye ku gitabo gitagatifu cya Bibiliya ese mwaba muzi ibyamaze kuba wowe icyo usabwa ni ugutera agatebe ukicara nkakugezaho byinshi ni ugutera agatebe ukicara ukamenya amakuru yose akomeje kuvugirwa ahangaha gusa reka mbanze nsuze inshuti zacu zidahwema kutwereka ko zidukurikira nanabiseguraho ku minsi igera kuri 3 tumaze tutabagezaho amakuru habaye ikibazo kidasanzwe reka mbanze nsuze inshuti zacu zikomeje kutubwira ko zidukurikiye ndagusuhuje wowe witwa James unyereka ko unkunda 5/5 nkasuza uwitwa Nyiransabimana Vedasta nawe umbwira ko ankunda nkasuza uwitwa Habimana Jackson umbwira ko aherereye mu nkambi muri Uganda mbere reka mbanze nsuze inkambi abantu bose bari mu nkambi ya Nyakivara abari mu mujyi wa Kigali muri Nyakivara mwese ndabasuhuje mboneraho no kubifuriza kugubwa neza mboneraho no kubasuhuza mbifuriza amahoro n'imigisha ya Nyagasani mu byo mukora bitandukanye bya buri munsi noneho ku butaka bwa Kongo byamaze guhindura isura byamaze gukomera imirwano ikomeye cyane yongeye kubica biracika hagati ya FARDC M23 ni muri teritwari ya Rucuru muri Kivu y'Amajyaruguru maze iminsi mbabwira imyiteguro igaragara ku ruhande rwa FARDC maze iminsi mbabwira imyiteguro igaragara ku ruhande rwa M23 imirwano ikomeye cyane yazindutse ibera mu duce dutandukanye turimo ibirindo by'ingabo za M23 by'umwihariko mu gitondo cyo kuri uyu wa 4 mu gitondo cyo ku wa 5 mu gitondo cyo ku wa 6 kugeza kuri uyu wa 2 itariki 17 imirwano ikomeye cyane yabaye umutwe wa M23 wasutsweho ibisasu umutwe wa M23 wanyanyagijweho amabombe n'ihuriro ry'ingabo za FARDC harimo abarundi harimo wazarendo harimo FDLR hari n'amakuru yamaze kumenyekana y'abasirikare 500 b'ababirigi bavuye mu gace ka Kindu amakuru ava muri ibyo bice avuga ko
iyi mirwano yabereye mu duce twa Busumba Nkuba duherereye mu birometero 10 uvuye muri santere ya Mweso muri grupama y'Ubukombo muri shoferi ya Bwito muri teritwari ya Rucuru. Amakuru aturuka muri ibyo bice avuga ko urusaku rw'imbunda ziremereye n'izoroheje rwatangiye kumvikana kuva saa 12 za mu gitondo kugeza izi saa 3 amabombe aracyumvikana. Iyi mirwano ikaba yatumye abaturage benshi baturiye utwo duce bahunga ku bwinshi berekeza ahitwa Ibihumbira, hakaba mu duce two muri teritwari ya Masisi, iyi teritwari ihana imbibi na teritwari ya Rucuru. Urugamba rwabaye mu minsi ikurikirana, urugamba rubaye hashize icyumweru ingabo zirwana ku ruhande rwa leta y'Kinshasa zigabye igitero kuri M23 nkuko zabikoze no mu bice bigiye bitandukanye. Bivuga ko kandi mu cyumweru gishize imirwano yabereye Ikasiru yatumye ibitaro byaho hari ibisasu byaguyemo, ibyanatumye abaturage bari bagiye kwivuriza ahangaha bagaragaza ikibazo kitazigera gikemuka hagati ya M23 ndetse na FARDC. Umuhuza mu bibazo by'u Rwanda na RDC yahagaritse RFI France 24 yamaze kubitangaza kuri uyu wa mbere itariki 16 Kamena. Tongo yahagaritse ibiganiro by'itangazamakuru mpuzamahanga bitewe n'inkunga leta y'Ubufaransa. RFI France 24 mu gihe cy'amezi 3 bishinjwa kubogama. Amakuru yamaze kumenyekana nuko uyu wari umuhuza mu bibazo by'u Rwanda na RDC yamaze kugaragaza ko atiteguye gukomeza ibi inshingano nkuko yari yarazihawe na perezida wa Angola João Lourenço. Tukiri kuri aya makuru reka ngaruke kuri Minisitiri Mutamba uri mu mazi abira yabujijwe kurenga Kinshasa. Umushinjacyaha mukuru urukiko rusesa imanza muri Repubulika Demokarasi ya Kongo yatumiye Minisitiri w'Ubutabera muri iki gihugu Constantin Mutamba kudasohoka mu mujyi wa Kinshasa. Minisitiri Constantin Mutamba yabujijwe kudasohoka mu mujyi wa Kinshasa nyuma y'amasaha makeya inteko nshinga amategeko ya RDC itoye umwanzuro w'uko Mutamba ashyikirizwa ubutabera kugira ngo aburanishwe ku cyaha cyo kunyereza umutungo ugenewe rubanda ashinjwa gukora. Ni icyaha gifitanye isano na miliyoni 14 yari agenewe kubaka gereza ya Kisangani yo mu ntara ya Shopu ashinjwa kunyereza. Byitezwe ko mbere yo gutangira kuburanishwa Minisitiri Constantin Mutamba agomba kubanza kwitegura nkuko amakuru akomeje kugenda ashyirwa ahagaragara yamaze kugenda amenyekana. Iki kibazo cya Constantin Mutamba kije gikurikirana n'ibibazo bikomeje kwiyongera umunsi ku munsi. Intambara hagati ya Israeli na Irani ikomeje kurushaho gufata intera ikomeye cyane. Breaking news cyangwa se amakuru amaze kumenyekana bitewe n'ibitero bya Irani. Ukwezi kwahariwe Araba muri Israeli kwakuweho abatazi Rajibu ni abana bahuje ibitsina cyangwa batinganya. Bitewe rero n'ibyo bitero bya Irani mu kwezi kwahariye ibi byose kwamaze gukurwaho. Byihutirwa amakuru ugomba kumenya nkuko mubibona ku ifoto ya kabiri. Amakuru yamaze kumenyekana nuko magingo ayangaya Irani yamaze kurasa ibisasu karabutaka irimo iramisha ibibombe biremereye ku gisirikare cya Israeli. Amakuru akomeje kuvuga ko abaturage bamaze kugirwa ingaruka n'ibi bisasu kuko ku itariki 15 itariki 16 umuriro waraye waka mu mijyi itandukanye irimo Jerusalemu. Imijyi itandukanye waraye waka. Ni nako kandi magingo ayangaya perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yamaze gutangaza ko Israel nta burenganzira noneho ifite busesuye bwo kuba yarasa bamwe mu bayobozi bakomeye cyane b'iki gihugu nkuko amakuru yamaze kubimenyekanisha. Amakuru yamaze kumenyekana
kumenyekana nuko magingo aya ngaya mu gihe Israel yari imaze iminsi irimo irategura ibitero bikomeye cyane kuri Irani, amakuru yamaze kumenyekana nuko Perezida Donald Trump yasabye abatuye Tehran kuva mu nzira. Perezida Donald Trump wari waravuze ko atazivanga mu ntambara, yasabye abatuye mu murwa mukuru wa Irani kuva mu nzira kuruta abitambitseho ibitekerezo bya Social. Perezida Donald Trump yagize ati buri wese akwiye kuva Tehran nonaha. Abayobozi ba Israel nabo basabye abaturage batuye Tehran kuhava ahantu hegereye ibikorwa remezo bya leta. Intambara hagati ya Irani na Israel ifashe umunsi wa gatatu mu ijoro ryo kuri uyu wa mbere. Irani yohereje ibisasu muri Israel, kugeza ubu ntiharamenyekana abo byahitanye. Perezida Donald Trump avuga ko Irani yakabaye yarasinye amasezerano ajyanye n'intwaro kirimbuzi mu biganiro byari biteganyijwe hagati ya Amerika ndetse na Irani. Trump yagize ati mu magambo yoroshye, Irani ntabwo ishobora gutunga intwaro kirimbuzi. Yongeyeho ati narabivuze kenshi kandi mbisubiramo. Asoza agira ati buri wese akwiye kuva i Tehran aka kanya. Minisitiri w'intebe wa Israel Benjamin Netanyahu mu ijambo yavuze yasabye Amerika gufasha Israel, avuga ko kuba Irani itera i Tel Aviv vuba azatera Washington. Amakuru avuga ko muri iryo joro Israel yakomeje kugaba ibitero mu murwa mukuru i Tehran. Minisitiri w'intebe wa Israel yavuze ko gahunda ari uguhindura ubutegetsi bwa Irani ndetse no kwica abayobozi w'ikirenga wa Irani. Uyu akaba ari Ayatollah Ali Khamenei, kuko ngo niwe uteje ikibazo. Irani yavuze ko Amerika nifasha Israel izayigabaho ibitero. Kugeza ubu Amerika yahakanaga ko itari kumwe na Israel mu ntambara, ariko amakuru Irani yashyize hanze ni uko Amerika yifashishije Israel mu kuyiha amakuru ubwo yateraga Irani, ndetse ngo yayifashishije muri icyo gitero. Amerika kandi yakoresheje ibikoresho byayo mu kuzimya ibisasu Irani yohereje muri Israel. Ese niki cyaba kigiye gukurikiraho kubera iyi ntambara? Ese niki cyaba kigiye gutuma isi yose yongera kujya mu kaga gakomeye cyane? Kuko amakuru yamaze kumenyekana nuko Israel ititeguye kuba nayo yakicara ngo irebere, igiye kugaba ibitero. Mwibuke ko hari indi ntambara irimo irabica bigacika hagati ya Israel ndetse na Irani. Hakaba intambara ikomeje kubica bigacika hagati y'Uburusiya ndetse na Ukraine ku butaka bwa Kongo, naho ibintu birakomeye. Ese niki isi yaba irimo irishyura? Ese twaba tugeze mu minsi ya nyuma nk'uko muri Bibiliya bikomeje kugenda bivugwa? Ese niki cyaba gikomeje gutuma isi yose igiye kwibasirwa n'intambara? Wowe icyo usabwa ni ukudacikwa kudukurikira. Ahaho ugomba kuhamenyera ukuri kose, ahaho ugomba kuhasobanukirwa, by'umwihariko amakuru yose tugiye kuzajya tuyakugezaho 5 kuri 5 umunsi ku wundi.